Hello guys, twongeye kubasuhuza tubifuriza amahoro y'Imana, ishyanihirwe ndetse n'imigisha no kugira mu bihe byiza n'umunezero no kugira umunsi mwiza. Tubabwira ngo mukomere muraho mumeze mute. Uyu ni umwanya tubagezaho ubusobanuro bw'amazina mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Ubusobanuro tukaba tugiye kugezaho ubusobanuro bw'izina Celestin. Tunarushaho gusuhuza twifuriza ibihe byiza abantu bitwa ba Celestin cyangwa se Celestin. Igihe tugiye kubana muri iki kiganiro nitwa Silas Mega. Channel yacu yitwa Silas Mega Entertainment. Niba ari vuga mbere ugezeho kandi like, subscribe ndetse na share. Kandi no kuzagera kugira ngo uzajye ubona ibiganiro byose. Ubundi Celestin ni izina ry'abahungu rikomoka ku rurimi rw'Ikilatini rikaba risobanura ufitanye isano n'ijoro. Ba Celestin bakunze kurangwa no guhorana gahunda, bagira imitima y'impuhwe, babasha gukemura ibibazo, bagira amahoro kandi babanza gutekereza mbere yo kugira icyo bakora icyo ari cyo cyose. Abo ngabo ari abantu bitwa ba Celestin. Dore ibyo ba Celestin bakunda ni ibi bikurikira. Celestin aba yumva yaba umutoza w'umupira, aba yumva yaba umwarimu akigisha abanyeshuri, aba yumva yaba umubwirizabutumwa, aba yumva yaba umuganga. Ikiyongeye kuri ibyo aba yumva yaba umuyobozi mu bo bakorana. Celestin niyica igihe kandi akunda kucyubahiriza cyane. Ushatse gusobanura ngo niyica gahunda. Iyo mwajyanye gahunda y'aho murahurira n'igihe murahurira, ibyo arabizirikana yarangiza akabishyira no mu bikorwa. Celestin akunda kuba umunyamategeko, aba yumva yatanga amabwiriza ku bantu bari kumwe, akaba yumva yaba umuyobozi nk'uko nabibabwiye hejuru. Celestin agira amahane, niyishimira umuntu uhonyora cyangwa ukandagira amategeko aba yatanze cyangwa se amabwiriza. Mu rukundo Celestin nabaza umukunzi we yumva yamugirira nk'uko nawe yamugenjereje. Nitwa turi kumwe rero ndi Silas Mega. Nubwo mbere ugeze kuri channel yacu kanda subscribe, like, share ndetse na comment. Nawe tubwire muri comment usobanura bw'izina ushaka kumenya, hanyuma ubutaha tuzaguhereho. Ibiganiro byacu n'inkuru zacu nakagaruka. Ciao ciao.